muri iyo minsi mariya yarahagurutse agenda yihuta ajya mu misozi miremire mu mujyi wa yuda agera kwa zakariya aramutsa elizabeti nuko elizabeti yumvise indamutse ya mariya umwana twite yisimbiza mu nda maze elizabeti yizororaho mutagatifu arangurura ijwi ataba abagore bose umugisha n'umwana utwite arasingizwa mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye ngenderere aremba ye nk'iyumve indamutse yawe umwana yisimbizanya ibyishimo mu nda yanjye urahirwa we wemeye ko ibyo watumweho na nyagasani bizaba nuko mariya nawe aravuga ati umutima wanjye urasingiza nyagasani kandi uhimbajwe n'imana umukiza wanjye kuko yibutse umujyaho utavugwaga rwose kuva ubu amasekuru yose azanyita umuhire ushobora byose yankwiriye ibitangaza izina rye ritagatifu ze zizikarizwa abamutinya bo mu bihe byose yagaragaje ububasha bw'amaboko ye atatanya abantu birata yahanantuye abakomeye abakura ku ntebe zabo maze akuza abintamenyekana abashonje bagwirije ibintu abakunguwe abasezereranma aramasa yagobotse isi umugaragu we gutyo yibuka imuheze nkuko yari yarabibwiye abakurambere bacu agira buri n'urubyaro rwe iteka mariya yamaranye na elizabeth nk'amezi atatu abona gutaha iyo nivanje uri ntago ijambo rivuye ku mwana ryazanywe n'umuhanuzi sofoniya rigenewe imbaga rigira rirangururijwe wishimye mwari wisiyoni muri ibi bihe byacu nyagasani azi neza ibyo turimo azi neza ibidushikamiye bikatubuza ibyishimo ibidutera impagarara n'ubwoba nyamara ati nimwishime turazirikana iyo ndirimbo turikiriza iyo ntero iturutse mu ijuru uyu munsi kiliziya ya kirisitu irareba mariya irakira mariya nk'uko elizabeth yabigenje umubyeyi mariya utwaye yezu akamutuzanira igihe mariya ageze kwa mubyara we yaramuramukije yamugejejeho indamutso turazirikana uburyo mariya yaje iwacu n'indamutso yaduhaye indamutso y'ijuru igihe ageze kwa elizabeti habaye ibitangaza tumaze kumva mu ivanjiri aho mariya ageze kuko aba atwaye ijambo haba ibitangaza ngo elizabeti yuzuye roho mutagatifu amenya mariya uwo ari we aramuramutsa yohani batista wari ukiri mu nda y'umubyeyi we na we yishimbije mu byishimo kuko yezuye yaramugendereye tuzirikane rero bavandimwe ayo mabango atugezaho iyo ndamutso ya nyina wa jambo maria uturamutsa uko n'imana yamuramukije Mariya yarahagurutse ngo agenda yihuta Mariya yari atwaye jambo marayika w'imana yamugejejeho indamutso ati ndakuramutsa cyangwa se ishime unezerwe uwuzuye ubutoneshwe nyagasani muri kumwe no mu gitabo cy'ibyahishuwe muri uriya mutwe wa cumi na kabiri dukunda kuzirikana yaje nk'ikimenyetso gikomeye ikirango kigaragaye mu ijoro umugore wisesuye izuba ukwezi munsi y'ibirenge bye ngo atamirije urugori rw'inyenyeri ku mutwe kandi atwite ni ukuvuga ari kumwe na jambo mariya ikimenyetso gikomeye cyagaragaye mu ijoro mariya ukikijwe n'ibinyarumuri bisobanura rumuri rw'amahanga kirisitu zuba rirashe mariya ni umwari wa siyoni arashushanya umwari w'isugi Kiliziya ya kirisitu itwaye ijambo ngo imushyikirize isi ibyanditswe bitagatifu iyo bivuga mariya iteka hose abari kumwe na kirisitu turibuka mu gihe cy'ivu kabirumvikana ibetherehemu mu kirugu turibuka mu ihekaru turibuka ikana turibuka cyane cyane munsi y'umusaraba n’ikibeho rero ku munsi wa mbere ku munsi wa mbere tariki ya mbere ya makumyabiri n'umunani z'ugushyingo muri uriya mwaka wa mirongo inani n'umwe ati ndi nyina wa jambo nige ubazaniye jambo kibeho mariya yaje yihuta mariya iyo asanga kiriziya agenda yihuta kubera iki kuko ari umubyeyi gusanga abana birihutirwa gusanga abana birihutirwa kubashyira jambo birihutirwa kuko baramukeneye iyo ageze muri ruya rugo rwa mubyara we aramutsa elizabeti aramuramutsa uko nawe yaramukijwe n'imana marike yamubwiye ijambo dusubiramo ubutaretsa inshuro nyinshi bigatangaza rimwe na rimwe ndetse n'abatabizi dusubira muri rya jambo ngo ishime himbarwa abazi ikigere ki bavuga kayire kayire maria ijwi wishimye mwari w'isiyoni isirayeri hano kuririmbe ishime uhimbarwe mwari w’i w'iyeruzaremu kuko wumva impamvu y'ibyo byishimo uko twabigwirwaga n'umuhanuzi sophoniya ngo kuko umwari umwami wa isirayeri akurimo rwagati indamutso y'imana kuri Siyoni ivugwa mu magambo atandukanye kandi menshi mu byanditswe bitagatifu. turayazi neza dukunda kuyazirikana kenshi hari aho bagira bati ishime wagize ubutoni humura ndagutabara iyo ni Imana ibwira Siyoni, ibwira umuryango ngo witinya uruwange ndagutabara bitewe n'agaciro gakomeye ufite mu maso yanjye ngo uri uwo kubahwa nanjye nkaba ngukunda Igitabo cy’umuhanuzi Zayi, umutwe wa mirongo ine na gatatu mirongo wa gatanu indamutso ya mariya ku bana be ni iyo ngiyo niyo nawe yumvise iturutse ku mana ngo nimwishime nimuhumure kuko jambo ari kumwe n'amwe hano ikibeho umubyeyi bikira mariya aje adusanga yaje atwereka ibyo byishimo turibuka igihe kimwe umwana yamusabye ngo amusekere Natalia wabonekerwaga bikira mariya akamusekera inseko y'umubyeyi bikira mariya ikubiyemo ubutumwa bwinshi ubutumwa nk'ubwo ubutumwa buvuga ibyishimo buvuga ko ari ijuru riseke isi imbabazi zisekera bene muntu twese umucyo w'ineza y'imana uturasiyeho ineza y'imana ije kunesha umwijima w’inabi twumvise muri iriya vanjiri ibitangaza byabaye nyuma y'indamutso ya mariya kwa elizabeti ibyabaye kuri elizabeti no kuri yohani batista umwana yari atwaye mu nda ni ibimenyetso birerekana ibibera mu buzima bw'uwakiriye nyina wa Jambo ngo elizabeti yuzura roho mutagatifu marayika yari yarabwiye maria ati roho roho mutagatifu azakumanukiraho n'ububasha bw'umusumba byose bugutwikire mu gicucu cyabwo roho mutagatifu ahorana na Mariya, mubyeyi bikira Mariya tumwita umushyinguzwa w'ibya roho mutagatifu mu rugo rwa elizabeti kuko jambo w'imana wari mu nda ya nyina yahageze habereye icyo twakwita nk'umusogongero wa penekositi twibuke neza ko kuri penekositi mariya yari hagati mu bigishwa yari ari kumwe nabo ategereje bategereje roho mutagatifu abatoza abafasha kwakira aruhumutagatifu kibeho ku ibonekerwa rya mbere arufonsina yakoreweho ikimenyetso kitwereka roho Mutagatifu wari uhari kiduhamiriza ko umubyeyi bikira mariya yaje mu bubasha bwa roho mutagatifu ngo uwo mwana warukira umwanga v'icyo gihe wari utangiye amashuri yisumbuye ngo yavuze mu ndimi zindi abari bamuri iruhande batashoboye kumva turahita twumva neza icyo kimenyetso cyagaragaye muri iyo minota ya mbere koroho mutagatifu ari we utuma abantu bavuga mu ndimi niko byagenze kuri penekosti nyina wa Jambo yaje kudufasha kwakira umuhoza ariho mutagatifu yaje kudutoza hari kibeho igihe cyose tuhaje tuba tuje gusaba umubyeyi bikira mariya ngo aduhe umutima nk'uwe umutima woroheye roho mutagatifu umutima mushya elizabeti yamaze kuzura roho mutagatifu agira ubumenyi ahabwa ingabire y'ubumenyi ahabwa ingabire y’ubusabaniramana ati uwaherubuje abagore bose umugisha mbikesha iki ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere ngo urahirwa urahirwa wowe wemeye ingabire y'ubumenyi mu by'imana ingabire y'ubusabaniramana kumenya mariya n'ubutumwa bwe tubikesha roho mutagatifu. bavandimwe umunsi nk'uyu maria ajya gusura elizabeth mutagatifu Kiliziya ya kirisitu imurikiwe na Roho mutagatifu turahabwa natwe urumuri rutuma tumenya nyina wa jambo watugendereye biratwibutsa ku itariki nk'iyi mu mwaka wa mirongo inani na kabiri ni wo munsi mukuru wa mbere w'umubyeyi bikira mariya wari ubaye nyuma y'itangira ry'amabonekerwa ndagira ngo mbibutse ibitangaza bibiri byabaye uwo munsi ni ukubibutsa murabizi habayeho igitangaza twakwita igitangaza cyo mu mutima hanyuma haba n'igitangaza cyagaragaye hanze abantu bose barakireba ndetse baracyumva igitangaza cy'imvura igitangaza cyo mu mutima wa nataliya uwo munsi nataliya yatakambiye mubyeyi bikira mariya ngo amuhe amazi y'umugisha reka mbibutse amagambo yabivuzemo kugira ngo mwumve ukuntu inema inema y'ubusabaniramana ituma roho y'umuntu igira inyota uko byigaragaza mu mibereho ya muntu aratangira avuga ngo mubyeyi mwiza niba uruzi mbikwiye wampaye icyo nkwifuzaho mubyeyi mwiza niba ushaka ko wumva abagusabye wampaye icyo nkwifuzaho mubyeyi mwiza ko ngutakambira nkomeje ko nkubwira ibyo nkeneye ku mutima ko nkubwira icyo nifuje iminsi yose wabikoze kandi ubikore uko ubishaka waduhaye amazi akarangiza avuga ngo kw'amazi ari yo soko y'ubuzima hari irindi sengesho agira ati ndakwituye kugira ngo mbi ituro ryawe rizima ituro rishyitse ituro ry'ukuri ndakwituye undinde aho ndi hose kugira ngo ntahungabanywa n'ikintu kibonetse cyose kugira ngo menye iteka ko turi kumwe k'undengera muri byose aya masengesho uko ari abiri turabyumva neza abavandimwe ni amasengesho amurikiwe na roho mutagatifu turumvamo mbere na mbere inyota inyota itari ibyo ku isi nayo ibaho habaho inyota y'iby'isi umwana arasaba arasaba ngo amazi amare inyota biratuma tuzirikana iyo avanjiriye ya Yohani yezu na wa mugore wo kuri samariya ati ndatabuja nka kuri ayo mazi ejo ntazongera kuvunika ngaruka hano amazi atanga ubugingo isoko y'ubuzima kibeho kibeho tuhaza ngo tuhakirire iyo nema iyo iyongabire yaruhu mutagatifu yo kugirira imana inyota buriya iriya soko iri mu kabande hepfo aho hano hirya ni ikivuga ni ikitwibutsa itwibutsa inyota y'imana icya kabiri tubona muri iri senyesho rya natariya ni uko yahawe roho w'ubumenyi roho w'ubuhanga akamenya nyina wajamba uwo ari we mwumvise mu magambo yoroshye y'umwana w'imyaka nk'iriya ko asobanukiwe neza n'abikira mariya uwo ari we ati mubyeyi mwiza amenya ko bikiriya mariya ari umugabuzi w'ibyiza by'imana nk'uko kiliziya idahwema itahwemye kubyigisha abana bayo umubyeyi mwiza niko kiriziya ivuga niko abana ba kiliziya bavuga umubyeyi mwiza wumva ngo wumva bagusabye ikindi tubona muri iri sengerisho nacyo kitwigisha ni icyizere natariya wabonekerwaga agaragariza uwo yasabaga arasaba ariko yarangiza ati niba ubishaka niba binyuze gushaka kwawe biratwibutsa uko Yezu yasengaga ati dawe niba iki gikombe kitagenda ntakinyoyeho kinyoyeho ni habe ugushaka kwawe bikatwibutsa n'indirimbo ya magnificat tumaze no kumva aho bikira mariya yegurira umutima w'imana bikatwibutsa bya bango byo muri ruka umutwe wa mirongo itatu n'umunani Fiyati: ngo bibe uko ushaka uwakiriye umubyeyi bikira mariya atora umuco we kandi ni wo muco wa kirisitu gukora gusaba icyo imana ishaka umwana ararangiza yitura bikira mariya tinda kwituye kwituro icyo Yezu yaje kutwigisha no kudutoza ni ukwituraho igitambo ngo gishimishe imana guhinduka abagenewe imana reka ngaruke ku kimenyetso cy'imvura cyabaye uwo munsi tariki nk'iyi mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa gicurasi mirongo inani na kabiri nyine wa jambo abana bamusabye isoko y'amazi kandi bashyiramo n'umuhate cyane mwabyumvise hanyuma atanga ikimenyetso cy'imvura imvura ni ikimenyetso twumva neza cyegereye imibereho yacu iyo imvura yabuze amaso yacu areba hejuru turahangayika kuko imvura ari ubuzima imvura ni ikimenyetso cy'ineza y'imana itagira ingano Bikira mariya yahisemo kiriya kimenyetso kugira ngo tubyumve twumve ku inema tuzaniye zingana n'imvura inema zitagira ingano ni umugisha we umugisha nk'uko yabitwigishije utuma tugira inyota y'imana umugisha wa bikiriya mariya utuma ngo tugira twitoza imigenzo myiza nk'iyabikiriya mariya ubwe ni umugisha kandi ngo utuma kumva ko igihe cyose aturinze nka yohani batiste bavandimwe duhimbarwe mu byishimo igitangaza cy'ibyishimo ivangiriya kitubwiye ngo umwana yohani kandi wari ukiri mu nda ya nyina ngo yarahimbawe ahimbazwe n'ibyishimo byo kuba ari iruhande rwa jambo na nyina wa Jambo wari umumuzaniye ibyishimo bya gikirisitu ni ingabire ya roho mutagatifu ni ingabire icengera mu mutima w'umuntu akumva anyuzwe n'imana yonyine ni nka bya bindi byabaye kuri petero intumwa tubigirwa ya yohani abwira nyagasani atinyagasani twagusiga tugasanga nde ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo bwiteka umutima wa Petero wari wuzuye ibyishimo kuko yakiriye yezu akumva atamusiga ni ibyishimo kandi by'umubyeyi bikira mariya mu ndirimbo twigiraho twese ngo umutima wanjye uhimbajwe n'imana umukiza wanjye hamwe na nyina wa jambo Kiliziya ya kirisitu iraririmba irahimbawe kuko jambo ari muri yo rwagati ibyishimo bya gikirisitu ibyishimo duhabwe na ruhu mutagatifu ni ibyishimo kandi byo kwiringira imana ngo naho nanyura mu mukoki ucuruza umwijima sinagira ubwoba kuko undi iruhande nk'inkoni yawe ni ishyimbo irandamira ibyishimo bya gikirisitu ni ibyishimo kandi binesha n'akababaro nubwo twababara ibyo byishimo bituma twizera bavandimwe twaje kwakira indamutso y'umubyeyi asezera abana ku itariki ya makumyabiri n'umunani z'ukwezi k'ugushyingo mirongo inani n'icyenda yabwiye abana be twese yabwiye isi yose ati banjye ndabakunda ngo yabivuze inshuro eshatu inshuro eshatu kugira ngo tubyumve neza biducengere mu matwi y'umutima ndabakunda bahaye umugisha ndi kumwe n'amwe igihe cyose ibyabereye kuri ubu butaka dukandagijeho ibirenge byacu ni ibitangaza bihanitse ikimenyetso gikomeye cyagaragaye mu ijuru, byahishuwe cumi na kabiri twongereho twongereho mu ijuru rya kibeho mu rwanda icyo gitangaza gikomeye tukivugana igishyika ku mutima tukakivugana kandi ukwemera turavuga nka Elizabeth, tuti tubikeshe iki ngo unyina wa jambo atugenderere tumurikiwe na Roho w'imana twakirane ukwemera n'ubwiyoroshye uwo mugisha w'ijuru waje utugana ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu